Oppenheimer yibonera Gandhi ishyano hiraswa n'ikibisasu kirembuzi ubwe yikoreye nabyo byakoze mu Buyapani mu 1945 ni ishusho itarongeye nawe kumuva mu bitekerezo na rimwe byamukurikiranye nawe mu kindi gihe cyose cy'ubuzima bwe ndetse n'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafashije mu gukora intwari isumba zose yitabajwe no mu gupfukamisha ubwo Buyapani ntabwo bwamuhaye amahoro ikindi gice cy'ubuzima bwe bwose yakibayemo akorwa iperereza ridasanzwe ni kenshi imiryango ya gereza yagiye ifungurwa ngo atabwemo yashinjwe byinshi mu bihe bitandukanye birimo no kugerageza kugambanira igihugu no guhinduka umukomunisti intwaro yaremye igatangira isenya Abayapani no bikabizirizwa hose mu isi nawe ubwe yaramusenye apfana agahinda no kwicuza bidasanzwe n'ubuzima bwa Julius Robert Oppenheimer wakoze ibisasu kirembuzi bwa mbere mu isi niwe tugarukaho mu kiganiro cya none ibyo yacuze bwa mbere ni nabyo bisasu kirembuzi byogene kugeza ubu byarashwe bikica abantu mu ntambara ibisasu bitarongera kugiraho bikoreshwa na hamwe mu isi ndetse hakomeza no gukorwa ibishoboka byose ngo iryo shyano ntirizagira handi riba ni inzira y'ibihe kuri Radio Rwanda uri ku isabato saa sita no kuwa kabiri isambiri z'ijoro. I remembered the line from the Hindu scripture, the Bhagavad Gita. Now I am become death, the destroyer of worlds. I suppose we all thought that one way or another. Wani bwana Oppenheimer ati ndibuka neza Bhagavad Gita mu nyandiko ntagatifu z'abahindu none ubu ngubu nanjye nahindutse urupfu nyirizina arushenye wese nibyeriho nkeka ko twese mwebwe nanjye twese ariko nguko tubifata mu buryo bumwe cyangwa ubundi Bwana Oppenheimer yari umugabo w'impano nyinshi n'ubumenyi butandukanye nibisanzwe bisa naho ntawarema ibyo bisasu kirembuzo bwabyo abuze ubwenge abana burusha abandi ahubwo nabyo bisaba ubumenyi nyine n'ubuhanga budasanzwe n'ubwiraswa ryabyo ryo risobanura guhona kw'ibinyabuzima no gucura urupfu nyabyo rworekera benshi na byinshi icyarimwe intwaro yitabazwa ntihagire igikurikiraho bikabihereza uko bitari bike kandi mu gihe kinini. Oppenheimer wacuze bwa mbere ibisasu kirembuzi mu isi yari umugabo wabashaga kuvuga neza indimi umunani zitandukanye akaba n'uwanditse imivugo mu kiboneza mvugo cyo hejuru sinibyo gusa yanamenyekanyeho kuko byaba bidahagije na gusanga ubu ngubu babe yitwa umukurambere na se w'intwaro kirembuzi mu isi kuko ari we wakoze ibyo bisasu bwa mbere ibisabo ubonye ubumenyi buhanditse cyane none iyo bigeze no kuba ari we wa mbere wari ubigezeho nta wundi akopera cyangwa se yigana nta n'imfashanyigisho zihari. Oppenheimer nyuma yo gukorera ibisasu kirembuzi Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu isi habayeho ubundi butasi buhambaye ndetse no guhiga amakuru yose ajyanye no gucura intwaro kirembuzi nk'izo ngizo nyuma n'ibindi bihugu bitari bikeya bibasha gushyira ibiganza byabyo ku buhanga kirembuzi ibyo bisasu nabo barabikora niwe wa mbere rero wahaye abatuye isi ubumenyi ngiro bwo kwisenya no kwisenya ubwo ni ubushobozi ubungubu bafite kandi bashyira no mu bikorwa mu gihe bose barasi ibyo bisasu kirembuzi byabo n'amarembo y'ukuzimu ubwako yabakinguwe akaba ariko kumera isi. J. Robert Oppenheimer ngo cyahitaga kigaragarira buri wese wabarijwe iruhande rwe buri wese nuko yahitaga amenya ko ari umugabo udasanzwe w'umuhanga n'ibitekerezo bihanitse umwe mu biganye nawe rimwe yaragize ati yari igitangaza rwose Oppenheimer yari afite ubushobozi nk'ubwo bwo kuguha igisubizo cyanyacyo kandi buri gihe wowe utararangiza kuvuga n'ikibazo cyawe ubuhanga bushingira ku bumenyi ubumenyi rero nabwo ni ikintu bwana Oppenheimer yarashoboye kwirundaho kandi mu buryo bumworohera cyane bitangaje byihuse nk'ubwo ngubwo yarazindi mu munani azizi neza zirimo igiholandi cyangwa Dutch yari umunyamerika uvuga icyongereza cy'ikinyamerika nyamara nk'icyo giholandi yakimenye neza mu gihe cy'ibyumweru bitandatu gusa kukimenya byo kukivuga kumva no kuba yagikoresha mu kazi ka buri munsi ndetse no kwandika ibitabo ahubwo yagiye kenshi yerekeza mu Buholandi kwigisha yo muri kaminuza zaho akoresha icyo Giholandi yafukiye New York muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu kwezi kwa kane kw'1994 mu muryango w'abimukira b'Abayahudi bo mu Budage. Se Julius Oppenheimer yari umucuruzi w'umukire umuherwe muri business y'imyenda n'ibitambaro yinjizaga muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika biva mu mahanga nyina nawe yari afite ikigo cy'ubunararibonye bukomeye mu gutera amarangi y'inyubako ndetse no kuzitaka nawe rero mu bukire bw'umuryango we yabayeho mu buzima bw'igiciro gihanditse ajya no kwiga mu mashuri yagenga ahenze cyane ajya no kuminuriza muri kaminuza ya Harvard byose byatangiye wagambiriye kwibera inzobere mu by'ubutabire ariko aza kubihindura yibanda cyane noneho ku bugenge byihariye mu ishami ryabwo rya thermodynamics ryiga imikoranire hagati y'ubushyuhe n'izindi ngufu
nta kabuza byose byagombaga kumuganisha n'ubundi muri ubwo bumenye bwo kugenzura ingufu zihambaye nk'izi bisasu kirembuzi yakoze bwa mbere mwisi. Yari umusore wari ufite inyota yo kumenya byinshi kandi buri gihe byagorana cyane ko nyuma y'ubwo buhanga buhambaye mu by'ubugenge hari ibindi benshi bari kurenzaho, ariko we yakomeje kwiga n'ibindi binagoye cyane ko hari isano ahubwo byakirana n'ubwo bugenge yize. Nyuma yize bya filozofia yiga n'izindi ndimi nyinshi anonosora ubuvanganzo mu Kigiriki n'Igifaransa. Akiri umusore nabwo ngo yirirwaga mu masomero y'ibitabo, abandi bakavuga ko agira impumuro y'agahuyo nk'aka ibitabo, naho we igihe cyo kujya mu masomero iyo cyageraga yasezeraga abandi ababwira ko agiye kugaba ibitero kirembuzi ku bumenyi. Bwana Oppenheimer amasomo ye yasoje mu myaka itatu aho kubine muri kaminuza ya Harvard. Yakomereje ubushakashatsi bwe mu by'ubugenge mu kigo cya kaminuza ya Cambridge. Igitutu cy'amasomo, guhiga amanota ndetse no gukora ubushakashatsi butarangira byamugezeho ingaruka mu busore bwe, maze Oppenheimer aba umusore wagiraga umujinya udasanzwe ndetse no kwivumbura gukomeye arakazwa n'ubusa byose biturutse ku kuruha ubwonko. Yatangiye kugirana ibibazo bikomeye cyane n'abarimu kugeza ubwo hari umwarimu umwe baziranaga bikomeye. Arimwe Oppenheimer yiyemereye ubwe ko yagiye muri laboratoire agateranya ibinyabutabire by'uburozi akabicengeza muri pome yashyize ku mafunguro abakozi b'ishuri bagombaga gushyira uwo mwarimu, ariko uwo munsi babimushyiriye basanze ibiro bye bifunze atakoze. Iyo pome yaroze nayo yarangiriye mu kimoteri ntawe yiriye, nyamara aho yaragambiriye kuroga no guhita na mwarimu we batumvikanaga. J. Robert Oppenheimer yavuye muri kaminuza ya Cambridge ajya mu Burayi akomereza amasomo ye n'ubushakashatsi muri kaminuza ya Göttingen mu Budage. Yasoje amasomo na PhD mu bugenge ku myaka 23 gusa. Yagarutse muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika aba mwarimu nawe muri Harvard. Yari umuntu ibihe byose wahoraga mu kwiga no gukora ubushakashatsi ku buryo byinshi mu buzima busanzwe atanamenyaga n'ibijyanye nabyo. Ariko mu myaka y'1930 nibwo mu Burayi nanone hazamukaga ubutegetsi bw'amarere n'amahame y'abafashiste. Ibyo yarabyumvise neza amenya ko byari bigiye koreka isi nabyo mu ntambara zihambaye. Ni nabyo byavuyemo intambara ya kabiri y'isi no gutsemba Abayahudi mu Burayi ntacyo yabyibeshyeho na gito. Nubwo yari akiri umusore n'amashagaga yose ajyana nabyo ari n'Umunyamerika ntibigegeze bivanaho na rimwe ko yari Umuyahudi, kandi nabyo abizi neza ko ishyano ubwo ryenda kugwira bene wabo mu Burayi bwazamukagamo amahame y'urwango no gucura imigambi yagejeje mu kubarimbura. Yahise ajya kugirana ibiganiro n'undi mwene wabo wari umuhanga wanamenyekanye ahubwo no kumurusha mwese yose unafatwa nk'urugero rw'ubuhanga n'ubumenyi ku kiremwamuntu Albert Einstein, nawe wari Umuyahudi wo mu Budage wari warahungiye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Bombi bari bamaze igihe kinini baziranye bunguranye rero ibitekerezo bashakisha icyakorwa, baza gufata umwanzuro wo gushyira ubumenyi bwabo n'abandi bagenzi babo mu bugenge ndetse n'ubutabire kuri serivisi yo gucura ibisasu kirembuzi, bakabyihutamo cyane ku buryo batanga Abadage kubigeraho. Hariho porogaramu yo kubicura mu Budage bwategekwaga na Adolf Hitler benda kubigeraho umuvuduko wihuse ndetse no kubatanga kubikora nicyo cyari kigambiriwe. Oppenheimer ntabwo yarazwi cyane muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo abari n'icyamamare nka Einstein wari wubashywe cyane. Niwe rero Einstein wagombaga kwemeza Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko hari ubushobozi bwo kubicura buriho kandi ari ngombwa kugira ngo batange Abadage babanazi kubigeraho, bitaba ibyo ngo Hitler yari kubarimburira rimwe. Einstein nawe mu buzima bwe bwose yasuzuguye cyane igisirikare ngo nta nubwo yagikozwaga bibaho. Mu nyandiko ze yibazaga buri gihe n'ukuntu ahubwo hari umuntu ufite ibitekerezo bizima wakwemera kuba umusirikare uhabwa amabwiriza yo kwica abantu. Uretse ubuhanga n'ubumenyi buhambaye Einstein yamamayeho yari n'impirimbanyi ikomeye yo guhagarika icurwa ry'intwaro mwese, niyo zitabize ubumara cyangwa izakirimbuzi kubwe nta muntu wakagombye gufata intwaro mu biganza bye. Nyamara formule ye E=mc2 nayo ubwayo ihuzwa n'ubumenyi bwo gucura intwaro kirimbuzi. Albert Einstein mu 1955 yakoresheje ikiganiro n'abanyamakuru asobanura iby'intwaro kirimbuzi noneho zicurwa hifashishijwe hidrojene zo zikabiza ubukana burenze noneho ubwiza uranium, akavuga ko ibyo byari bisaso bidafite n'icyo bimaze kitari ugukomeza gushyira mu biganza bya muntu ubushobozi bw'ikirenga bwo koreka isi, kuko n'ibyo byambira ubwabyo bya uranium bike gusa bihagije ngo birimbure abantu bose mu isi. Ati bisasu kirembuzi bya hidrojene ubu nabyo birazwi ko abantu bashobora kubicura, ibyo nibigerwaho bigacurwa kandi rimwe bikaba byanaraswa, ikizakurikiraho nta kindi ni ukuroga ndetse no guhumanya ikirere gukomeye, bigasobanura rero ko n'ubuzima ubwo bwaba butagishoboka mu isi.
amakuru yose kuri programu y'icorwa ry'intwaro kirembuze za mbere mwese Albert Einstein na Robert Oppenheimer bayamenyaga bayahawe n'undi mwene wabo Leo Szilard nawe wari inzobere cyane mu bugenge bwa nucléaire nawe yari umuyahudi w'umudage bishyize hamwe rero barabikurikirana neza uruhare rwa Albert Einstein utari n'umuhanga we muri iryo shami ry'ubugenge bwa nucléaire n'icorwa ry'ibisasu kirembuze rwabaye urwo kwitwaza ubwamamare yari afite mwese ndetse no muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ubwaho aho yari yarahungiye hanyuma yegera perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika muri ibyo bihe Franklin Delano Roosevelt wari n'inshuti ye amwandikira niba ruwa ndende amuhaye makuru yose amushishikariza kandi kutayakerensa amubwira ko abadage nibaramuka babatanze intwaro kirembuze bazarimbura uburayi kandi no kubatsinda bizaba bitagishoboka. Il est devenu possible d'envisager une réaction nucléaire en chaîne dans une grande quantité d'uranium laquelle permettrait de générer beaucoup d'énergie. Muri baruwa yo mu 1939 atubwo ngo birashoboka cyane ko hagerwa kwiturika ryisubiramo kenshi mu ngano nini cyane ya uranium mu ngufu zihambaye zayo mu gihe yatungangwa ku kigero cyo hejuru ubu birazwi neza ko bizagerwaho vuba hangaha ni igikorwa gishya nacyo kizatuma rero hagerwa ku bisaso by'ubwoko bushya bw'ubukana ntagereranywa. Aujourd'hui, il est pratiquement certain que cela peut être obtenu dans un futur proche. Ce fait nouveau pourrait aussi conduire à la réalisation de bombes d'un genre nouveau, d'une extrême puissance. Na makuru yavuye kuri Einstein mu biganiro na Bwana Oppenheimer na mugenzi wabo wundi Bwana Leo Szilard agera kuri perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Roosevelt ahita yumva ko byacitse nawe koko ubwo ari ugutanguranwa byihuse n'abadage gukora izo ntwaro kirembuze. Perezida Roosevelt yahise atangiza umushinga wo kuzicura Manhattan Project bikorwa mu ibanga rikomeye ririndishijwe n'imbunda n'ubutasi bwose bushoboka. Inzobere nyinshi mu bugenge n'ubutabire zahise zihabwa amakazi zirimo n'uwo Leo Szilard ubwe n'abandi benshi. N'umushinga warangiye koko hakozwe ibisasu kirembuze bya mbere byarashwe mu Buyapani mu 1945. Einstein uwo mushinga ntabwo yigeze wubarizwamo na rimwe nta n'amakuru ahubwo yigeze ahabwa ahagije ngo amenye ko ibyo bisasu byarimo bicurwa byose byakorwaga mu ibanga rihambaye. Icyo yakoze kwari ukubwira ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ko mu by'ukuri abadage benda kugera kuri ibyo bisasu kirembuze muri porogaramu zo kubicura bari baratangije. Nyuma ya Albert Einstein ahubwo ngo yarashenguye bidasanzwe n'uburyo ibyo bisasu byari bimaze kurimbura Ubuyapani igihugu n'abaturage bacyo yakundaga yanasuye kenshi. Gukora ibisasu kirembuze ubwabyo bwa mbere n'umushinga watangijwe bwa mbere n'ubundi n'abadage babiri Les Mites na Otto Hahn ni mu bushakashatsi batangije mu 1930. Ni benshi bakomeje kubyigaho n'uburyo bwo kubikora busa n'ubuzwi ariko nta na rimwe byigeze bishyirwa mu bikorwa ngo hagire ubikora. Nyamara mu nkuru za ziri tsinda ry'inzobere n'abahanga b'abayahudi babashije gusunikira Leta Zunze Ubumwe za Amerika mu gukora ibyo bisasu kirembuze bwa mbere babitanga abadage ndetse ahubwo bari nabo bayobora umushinga wo kubikora Manhattan Project. Uwo mushinga Leta Zunze Ubumwe za Amerika zawushoyemo akayabo mu 1942 ni Robert Oppenheimer ubwe wagizwe umuyobozi mukuru wawo ahabwa n'inshingano ziyeho wose zo gukora ibyo bisasu kirembuze bwa mbere bikagerwaho bikava mu nyandiko ubumenyi na za formule bitarangira bakomeza kuvuga. Nawe rero yahise ahamagaza Leo Szilard ibisasu barabikora babigeraho koko. Robert Oppenheimer Manhattan Project yari ahawe kuyobora wiswe umushinga w'ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika urindishijwe ibanga ry'igihugu kongeraho n'urwego rukumira ubutasi bw'amahanga ngo hatagira n'abandi bamenya ko Leta Zunze Ubumwe za Amerika ziri gukora izo ntwaro kirimbuzi n'uko bari kubigenza. Ni umushinga wahaye akazi abakozi b'inzobere mu bugenge n'ubutabire barenga 3,000 bose. Nyamara hagiye hongerwamo n'abandi bakozi ba nyakabyizi bose hamwe babaye 130,000. Ingengo y'imari mu buryo bw'amafaranga yo ntabwo yashoboraga kwirirwa n'abarwa yagombaga kuba yariyo yose Leta Zunze Ubumwe za Amerika zari kubona ariko ibyo bisasu bigakorwa. Oppenheimer ubwe niwe wahisemo agace ka Los Alamos muri New Mexico ngo abe ariho hacurirwa izo ntwaro kirembuzi bwa mbere. Nta kindi na kimwe yagendeyeho ni uko hari ahantu ubwe yari yarikundiye cyane akiri umusore Oppenheimer yagiye guturizayo mu gihe yari afite ibibazo by'imitekerereze abatwa n'umujinya udasanzwe mu muryango we bari bazi kwenda no gusara. Byarangiye ari umushinga wose hamwe ngo twaye miliyaridi 2,200,000 z'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika y'icyo gihe. Ubu ngubu mu gaciro kayo ko mu 2023 arasaga miliyaridi 36.6. Mu gace noneho ka Alamogordo aho muri New Mexico ku itariki 16 z'ukwezi kwa karindwi mu 1945 Oppenheimer n'igisirikare cy'abahanga n'abashakashatsi babarirwaga mu 100,000 cyane yari ayoboye bakomye amashyi biruhutsa bari bamaze kugerageza igisasu kirembuze cya mbere mu isi.
bahise babimenya neza kubwo ngobwo hatangijwe amasiganwa y'icurwa ry'intwaro kirembuzi kandi sitazongera kuba kimwe na mbere yuko zihimbwa ndetse n'intambara cyangwa se ubuhangange bw'ibihugu mu ntambara n'intwaro bitunga nabwo aho ngaho kuri uwo munota bwari busubiwemo hatangijwe paji nshya kirembuzi abari aho bamwe amarira yababunze mu maso nubwo aribo bari bamaze gukora icyo gisasu mu byishimo ariko abandi nabo mu gahinda kadasanzwe bari bazi neza urupfu baremye n'ubushobozi bahaye Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwo koreka isi kimwe n'abandi bose bazazitunga mu kwezi kwakurikiyeho kongene bamwe muri bo n'amafaranga bishyuye akayabo bakimara gukora ibyo bisasu bataranayarya ngo bayamare cyangwa bayakoreshe ibindi ingabo za Leta Zunze Ubumwe za Amerika zahise zifatiye ya mbere ziroha ibyo bisasu kirembuzi bari bamaze gukora ku Buyapani guhita buyamanikana bwo mu ntambara ya kabiri y'isi burahira ahubwo ko butazongera no kurwana bibaho nibyo bisasu byari bimaze kuraswa no guhitanira imbwa barenga 214 mu meji ya Hiroshima na Nagasaki aho hahindurwa laboratoire cyangwa ho kugeragereza nyabyo intwaro kirimbuze no kumenya none ubumara n'ubukana nyabwo bifite bwo kwica aho byarashwe benshi bahindutse umuyonga gutyo gusa mu kirere baratumuka n'imibiri yabo ntabwo yashoboraga kuboneka ngo bashyengurwe barangiriye mu muyaga w'isanzure n'ibihe Oppenheimer nyuma y'ibi bisasu kirimbuzi byari bimaze kuraswa ku Buyapani yumvikanye yicuza kenshi kuba ari we wabikoze yaragize ati intwaro twakoze yagejeje ku kigero kirengeje kure cyane cy'abantu bakwiriye kuburaho ubumuntu inashyira kandi ubushobozi buhambaye bwo kurimbura abantu mu biganza by'abandi bantu nta gukabya cyangwa se kuvuga ibintu mu buryo rusange gusa twebwe abagize ubumenyi mu bugenge bwacu byize intwaro zibaho muri rusange twakoreye nyoko monte cyaha gisumba byose ikibazo nuko nanone ari ubumenyi bwarangije gusakara ku buryo ntaho buzajya izo ntwaro zizakomeza kubaho rero nyamara nanone mu myaka igera mu icumi yakurikiyeho J. Robert Oppenheimer yongeye kugara mu ruhare rwe mu kwicuza ibyabaye byose muri uko gucura intwaro kirembuzi bwa mbere zakoreshejwe zirimbura Abayapani ati byose ni amakosa y'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo ari njyewe ntacyo nicuza na kimwe yego imirimo yanjye yahinduye byinshi mu mibereho y'abantu mu isi nuko intambara yashoboraga kurwanwa ariko izo mpinduka nanone nagize mu ruhare icyo zakoreshwa nicyo cyarebwaho ntabwo ari njyewe ubibazwa ni Leta ya Amerika ntabwo ari njyewe n'abandi bashakashatsi twa koranye intambara ya kabiri yise maze kurangira bwa Oppenheimer yagizwe umujyanama wa Leta ya Amerika mu bijyanye na politiki y'ikoreshwa rya nuclear n'ibisasu kirembuzi yarafite ibiro mu ngoro ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nyamara byose nabyo byaje guhindukana cyane bwa Oppenheimer ubwo mu kwezi kwa 12 1953 Perezida Dwight Eisenhower yategekaga ko hakorwa ibishoboka byose ku buryo nta makuru na make ari umutekano w'igihugu n'andi yakwitwa ibanga rya Leta bwa Oppenheimer azongera kujya hahurira nayo ategeka ko agomba kujya ahezwa muri byose no mu nama zose zibanga yakorwaga hiperereza bamukekaho kuba umukomuniste no kwiba amabanga ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yashyikiriza intasi z'abasoviyeti mu 1944 ibiro by'iperereza FBI byatangiye kumukoraho irindi perereza ryimbitse basanga nta mpamvu zo kumuta muri yombi no kumufunga nubwo habonetse ibindi bimenyetso byinshi birimo ko n'abagore bose yakundanye nabo bari abakomunisti kazi mu buryo bweruye nawe kandi ngo amafaranga menshi yarazwe na se yayakoresheje kenshi mu gutera inkunga imitwe itandukanye ya gikomunisti muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ariko nanone ibyo byose ntaho bikigeze bihurizwa na rimwe n'ubugambanyi cyangwa kumena amabanga yo gucuriza intwaro kirimbuzi mu 1949 ubumwe bw'abasoviyeti nabwo bwari bumaze gukora ibisasu kirimbuzi byabwo bya mbere mu mabanga yatanzwe n'ubundi na bamwe mu bakoranaga na bwana Oppenheimer muri guverinoma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika nabwo bongeye gukeka ko nta kabuza nawe bwana Oppenheimer hari uruhare yaba yarabigizemo rurashakishwa ariko ntirwaboneka baramureka ariko mu butegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika nta wongeye kumwizera abasoviyeti bari bamaze gutunga intwaro kirimbuzi nabo babaye igihugu cya kabiri mwese kizitunze byarihuse cyane uburyo babigezeho mu gihe gito cyane hakurikijwe n'amakuru ubutasi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika bwari bufite kuri programu zabo zo kubicura n'amabanga menshi mu bihe bitandukanye bagiye bamenerwa n'abari abakozi mu mushinga wo gucura izo ntwaro kirimbuzi bwa mbere muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika William Lees Campbell wayoboraga komite ishinzwe ingufu kirimbuzi yandikiye rimwe ibaruwa director wa FBI J. Edgar Hoover ibaruwa yasoje agira ati umwanzuro w'ibi byose ni uko bishoboka cyane kurusha uko bitashoboka ko J. Robert Oppenheimer ari intasi y'abasoviyeti mu mucungire hafi mwete kuri buri ntambwe ye haboneke byanze bikunze ibimenyetso araswe nta kindi n'ubugambanyi bwo ku rwego rwo hejuru yishoyemo n'abasoviyeti
baramuhize koko biratinda ngo haboneke nibura ikimenyetso kimwe cyonyine gusa kimikoranire n'abasoviyeti gahite kambubaho nyamara nta kigeze kiboneka cyagiraho gihurizwa no kumena ayo mabanga kirimbuzi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika kwe cyangwa se nanone kugira ntibakuru ayo yose y'ibanga yaba yarabahaye kandi yashyira mu bibazo umutekano wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyo byose barabibuze mu 1954 kandi noneho yarahamagajwe ahatwa ibibazo abazwi impamvu abagore bose yacuditse nabo abo yabanye nabo bose nabo babyaranye kimwe n'inshuti ze za hafi bose bari abakomunisti uwavuga ko benshi nyine bari barahindutse nk'umuryango we bwite kandi ko atashoboraga gutandukana nabo kubera gusa ibitekerezo byabo bwite mu bya politiki ati ntacyo ubukomunisti bwabo bwigeze buhungabanya ku mibanire yacu kandi nta n'icyo nzi naba narakoranye nabo cyangwa se bo bakoze cyashyira mu kaga Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'abaturage bazo yahise yamburwa noneho ubudahangarwa bwose yamburwa bari bashinzwe kumurindira umutekano ategekwa no kutazongera kugira hahurira n'abayobozi bakuru mu rwego rwarirwo rwose rw'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika abashinzwe umutekano n'ubutasi cyangwa kugira inama yitabira arahezwa muri byose atakaza ubuhangange bwose n'ubwambamare yagize nk'umugabo wakoreye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibisasu kirimbuzi ibyazo bya mbere ari nawe kandi wari ubigezeho bwa mbere mwese ishyirahamwe ry'inzobere n'abahanga mu bumenyi butandukanye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ibyo bikiba nabo bishyize hamwe basohora itangazo rihuriweho ryamagana guko ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ngo bwarimo gusuzugura cyane bunacisha bugufi inzobere nka Oppenheimer n'abandi batandukanye ngo bagiriye akamaro kadasanzwe igihugu kandi bakitabazwa muri byose mu kurinda umutekano w'abanyamerika Bwana Fena von Braun watangije gahunda zo kohereza bwa mbere icyogajuru Saturne 5 ku kwezi Leta Zunze Ubumwe icyo gihe zikirata kugera bwa mbere ku kwezi nabwo yaragize ati yo biba handi nko mu Bwongereza cyangwa mu Budage ubwaho Bwana Oppenheimer abari intwari y'igihugu nta n'uwamureba nabi none aha ngaha harafatwa nk'igisambo n'isarigoma ibyo rero birimo ibyago byinshi by'uko abashakashatsi n'abahanga ku rwego rwo hejuru bashobora guhitamo kwerekeza ubwenge n'ibihangano byabo mu bindi bihugu by'amahanga kandi ibyo byose Leta Zunze Ubumwe za Amerika ntabwo zabyivana imbere kuko zajya munsi y'ibindi bihugu bihanganye nazo abasirikare barwanisha intwaro benshi muri bo ntazo bazi gukora naho Albert Einstein wari mugenzi wa Oppenheimer banafatanije muri ya gahunda yo kwemeza ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika gukora huti huti bisasu kirimbuzi kuko abadage bendaga kubatanga kubigeraho ati leta kwitandukanya n'abantu b'ubumenyi buhambaye bwo ku kigero cya Oppenheimer ibyo ni ibintu birimo ibyago byinshi cyane bikomeje gutyo ubumenyi bwabo bose wasanga bwerekejwe ahandi kandi ibyo nta nyungu namba Leta Zunze Ubumwe za Amerika zabivana mu habwo byatinze intwaro kirimbuzi nazo zisanzwe zirimo amoko atandukanye Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku butegetsi bwa Harry S. Truman zatangije umushinga noneho wo gukora hydrogen bomb bomba hydrogen n'urwego rwisumbuyeho ikindi gisekuru cy'ibisasu kirimbuzi bagiye guhamagaza nanone bwana Oppenheimer ngo yobore umushinga nawe arabyanga batera utwatsi aturupfu rwa mbere n'abaremeye rurahagije cyane rwose ntabwo nshaka guhimba intwaro yabishinzwe kwica noneho n'imirambo niba binashoboka undi muyahuti mwene wabo Edward Teller wari umwe mukera nawe muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika yaravuye muri Hongiriya nawe yari inzobere cyane mu by'ingufu kirembuzi niwe wahawe none inshingano zo kuyobora umushinga wo gukora ibyo bisasu kirembuzi bya hydrogen ibyo yabigeraho biranageragezwa mu 1952 amakuru ya nyuma mu iperereza ryose kuri bwana Robert Oppenheimer yagaragaje ko nta kimenyetso na kimwe cyabonetse cyamuhuza n'ubugambanyi ubwari bwo bwose no gukorana n'abasoviyeti mu muvuduko utangaje nabo bagize mu gukora ibyo bisasu kirimbuzi bakabigeraho ku mwanya wa kabiri nyuma ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika haciye imyaka mike gusa Oppenheimer we yakomeje gukoresha umwanya yari afite noneho muri komisiyo y'inzobere n'abashakashatsi mu bumenyi mu by'ingufu kirimbuzi agira uruhare kimwe n'abagenzi be rwo gushyiraho politiki zo kugenzura intwaro z'ubumara n'ibisasu kirimbuzi mwese ingano yabyo nayo ikagabanywa kandi ntibikomeze gukwirakwizwa no mu bindi bihugu byinshi mwese yakomeje imirimo ye y'ubushakashatsi ku giti cye nyuma aza kugarurirwa icyizere n'ubwo atigeze yongera kugira izindi nshingano yakira mu mirimo ya Leta mu 1962 Oppenheimer yatumiwe mu birori byo kwakira batsindiye ibihembo byitiriwe Nobel bitandukanye byaberaga mu ngoro ya Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika icyo gihe yari umutumirwa wa Perezida John Kennedy ubwe Oppenheimer we nta gihembo na kimwe nk'icyo ngicyo yigeze ahabwa n'ubwo yigeze gushyirwa ku rutonde rw'abahanga bagombaga gutora ngo ambe abagihabwa mu by'ubushakashatsi mu bugenge urutonde yarushyizweho inshuro eshatu zose ariko nta na rimwe yigeze agihabwa
Perezida Kennedy yasabye ko Oppenheimer yongera guhabwa abamurindira umutekano n'ibiro muri presidence ariko arabashimira arabyanga nabyo nyuma mu 1963 imibanire ya Oppenheimer n'ubutegetsi bwa Leta Zunze Ubumwe za Amerika byarangiye yongeye gusubira neza mu buryo ubwo Perezida Lyndon B. Johnson yamwiyandikiraga ubwe umudari uherekejwe n'igihembo gisumba ibindi Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika aha abashakashatsi n'abahanga mu bumenyi butandukanye bahaye Leta Zunze Ubumwe za Amerika serivisi z'indashyikirwa igihembo gikurikirwa no gusonerwa imisoro y'agaciro k'ibihumbi 50 by'amadolari ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Mu 1965 Oppenheimer yarwaye kanseri mu muhogo n'itabi ryinshi cyane yanywaga igihe cyose ryayimuteye. Ikinyamakuru New York Times rimwe kimugarukaho mu nkuru zacyo cyaranditse kiti Julius Robert Oppenheimer se w'intwaro kirembuze mwese umugabo unanutse cyane nka I n'itabi ryatavana ku munwa. Ku itariki 18 ukwezi kwa kabiri kw'1967 baramubitse J. Robert Oppenheimer ku myaka 62 y'amavuko umugabo wa mbere wakoze ibisasu kirembuze mwese ari nabyo byongere kugeza ubu ngubu byarwanishijwe uhereye ubwo bikaba nta handi birakoreshwa na hamwe kuva mu 1945 ubwo byaraswaga mu Buyapani. Oppenheimer mu kubyicuza kuba nyine yarakoze ibyo bisasu yari mwegeze kuvuga ko na ubwe yibonaga nk'urupfu bwarwo ariko urupfu nyarwo na waho ngaho yarahuye na rugo nyabyo ubuzima bwe burangira uko. Uhereye rero ku bisasu kirembuze bya mbere Oppenheimer yaramaze gukorera Leta Zunze Ubumwe za Amerika hakozwe ibishoboka byose ngo ikwirakwira ryabyo mu bindi bihugu rikomerwe ntibyagerwaho bihagije nyuma y'uko abasoviyeti nabo bari bamaze kubikora mu gihe gito gusa Leta Zunze Ubumwe za Amerika zimaze kubigeraho nazo. Ubu ni ibihugu byose hamwe 9 bizitunze mu isi uvanyeho ibyo bihugu by'ibiri byazitunze mbere y'ibindi hari nabyo bifite hejuru ya 90% by'izo ntwaro kirimbuzi zose ziriho mu isi. Leta Zunze Ubumwe za Amerika n'Uburusiya bwasigaranye by'abasoviyeti bose hamwe n'Ubufaransa, Ubushinwa, Ubwongereza, Pakistani, Ubuhindi, Israheli na Korea ya Ruguru nabo babitunze ibyo bisasu byose kirembuze mwese. Uko buri gihe habaye hihangana n'intambara bimwe muri ibi bihugu bitunze intwaro kirembuze bigira mu ruhare uko kandi na igorana ni nako byikangwa ko byakwitabaza kwa nk'uko Leta Zunze Ubumwe za Amerika nazo zabigenje mu 1945 ubwo abayapani baze banaga ibamba. Ubu rero hari ukwikanga ko Burusiya bwarasi ibyo bisasu kirembuze mu nkurikizi z'intambara muri Ukraine cyangwa nanone ko Korea ya Ruguru nayo rimwe yazagira ibyohereza mu bwumvikane buke bahoramo n'abakeba babo muri Korea y'Epfo bafatanije na Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Hari isaha byitwa kwibara igihe kiba gisigaye ngo isigwe mu makuba yo kurwangisha ibisasu kirembuze igihe ibyo byakorwa kuri iyo saha bita Doomsday Clock gishyirwa isasi itazijoro. Burko habayeho rero ubwumvikane buke inshinge z'iyo saha zimburwa ziganishwa ku isaha y'isasi itazijoro. Mu bihe by'intambara y'ubutita inshinge zayo zashyizwe kuri izo saa sita ziburi minota 7. Ubu mu 2023 mu bihe by'intambara iriho muri Ukraine bahanganyemo n'Abarusiya ndetse n'ihangana ritarangira ry'Abanyamerika na Korea ya Ruguru igihe ku isaha kirembuze kiri ku isaha 5:58 n'amasegonda 40 bivuga ko ari amasegonda 100 yonyine yababura ngo igihe cy'intambara kirembuze mwese kigere. Ibyo byose bisubizwe nyuma mu mpungenge zidasanzwe hibuka umukurambere w'icurwa ry'izi ntwaro kirembuze mwese bwa Julius Robert Oppenheimer. Naha dusoreje iki kiganiro naho gutaha.